Uri umubyeyi wa mbere kandi uri umubyeyi w'igihugu. Nkundira ngushime. Rugira guhanganya ubwenge, guhangana ubuhanga, aguhangana urukundo. Burya uwakuganye arasusuruka ntagasuherwa. Umurinda ishavu ukamushimira. Cecile mwiza, reka tukuririmbe, reka dukomeze kuvuga ibyiza byawe. Abana b'u Rwanda nibo babiharaniye, kuko ibyo nabyo tuzabisigasira. Hora n'ubwiza. Never Give Up Chat TV, iki ni igice cya kabiri cy'ikiganiro twagiranye n'imfura iwacu. Noneho twamusanganye n'umutipe ewana, niba bari mu rukundo, niba bari mu biki, simbizi ibyo barimo, ariko hari ikiganiro twasanze baganira, ni ku mukunzi bakunda cyane kandi n'Abanyarwanda bakunda cyane. Ni umuhanzi, ni umuririmbyi, ariko uririmba gakondo, umuco nyarwanda. Twasanze aribyo bari kuganiraho. Rero turagira ngo natwe badusangizeho. Never Give Up Chat TV, iyo tuhageze tuba dushaka kumenya ibintu byose. Reka tubanze tubasuhuze, hanyuma barongera ngo batwibwire. Oh, murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Baguma Emi. Baguma Emi. Nkomoka mu karere ka Nyagatare. Nyagatare, mtoto wa Nyagatare, respect for you. Imfura cyane. Hano ni mu mfura kabisa, bahita mu nka kabisa. Waba w'imfura. Ni wa mukunzi wanyu rero cyane, wa musitari ukunzwe cyane, wa musitari mukunda cyane, wa mukobwa uteye neza, wa mukobwa ewana wuzuye. Nawe arongera bibwire n'ubundi. Muraho neza. Amazina yanjye nitwa Imfura Iwacu Gihozo Smart Girl. Dusanze muri mu kiganiro, nabumvirije, numva nyine muri kuganira ku Kayirebwa Cecile. Bitewe n'ukuntu nanjye nkunda Kayirebwa Cecile, ntabwo nari kuharenga ntagize ikintu mbabazaho cyangwa se ngo tuganire namwe, nanjye munsangize. Kayirebwa Cecile. Kayirebwa Cecile rero ni umubyeyi dukunda. Uyu musaza wanjye dukunda Cecile Kayirebwa cyane. Nigira nakubwira ko ari we muntu mu babyeyi b'umuco mfatiraho urugero. Ngira ngo urabyibuka ubushize. Dufatiraho urugero. N'umubyeyi mwiza, umubyeyi w'igihugu, n'imfura cyane. Ni ukuri. Nkundira mubwireho akantu gatoya wenda. Ewana, kamubwire rwose, urabyemerewe. Mubyeyi utamwaye, mubyeyi ukunzwe, mubyeyi w'igihugu, uri imfura cyane, ndagukunda. Nkunda ibiganiro byawe, nkunda inama zawe, nkunda ukuntu ugira inama urubyiruko. Uri umubyeyi wa mbere kandi uri umubyeyi w'igihugu. Nkundira ngushime. Rugira guhanganya ubwenge, guhangana ubuhanga, aguhangana urukundo. Burya uwakuganye arasusuruka ntagasuherwa. Umurinda ishavu ukamushimisha. Natwe abato bashibutse turagushimira tuti komera, komera, impundu zikuvugirizwe. Mubyeyi w'igihugu, uri mu wa mbere, turagukunda cyane. Twe nk'abana bato duteruye tugushima, ariko n'abakuru barashima, abasore n'urubyiruko barashima, ababyeyi baravuza impundu. Uri umubyeyi w'igihugu, uri umubyeyi ubereye ikamba, uri mwiza cyane. Nyakugira Imana, tuzagumya tugushima abato, tuzagumya tukuvugira ibisigo, tuzagumya tukurate. Ni ukuri uri umubyeyi ubereye igihugu, uri umubyeyi ubereye u Rwanda. Iyo uri iyo ngiyo, ubu ni wumva iyi nganzo yanjye, wumve ko ngushimiye. Iyo ari umuhanzi uhangana ubuhanga, imfura y'iwacu Gihozo Smart Girl. Oh, ndumva message yagezeyo. Ibi ni byo nibaje kubera urukundo ngukunda. Kayirebwa Ibi ni byo Cecile. niyumvisemo. Nanjye nuko ntazi kwivuga. Ubu namukoreye umuvugo, nakicara nkawuhimba. Reka uzawumukorere, yewe nze hano Ni ukuri. uwumubwire. Reka uzawumukorere. Aya ni amarangamutima azamutse, ni émotion zizamutse Ni umubyeyi utanga. nkavuga gutyo, ariko ni ukuri ni araberewe. Araberewe, ni Ni umunyarwandakazi. Ni ukuri. Nk'ubu nkanjye njya mureberaho byinshi. Ni umubyeyi ukomeye cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, ni mama w'igihugu. Ni mama w'igihugu. Kubera yuko tumureberaho nkatwe urubyiruko, ni umubyeyi mwiza. Mbese aho ari hose, nubwo yaba ari i Burayi, aperezanta igihugu cyacu. Yego, ni ukuvuga ngo ahari ahesha ishema igihugu Hari cyacu. Akanuza, hari akaririmbo gatoya gusa, nubwo ntazi kuririmba, Ariko ariko bitewe n'uko na mukunda. message irimo. Nkavuga ati. Cecile mwiza, reka tukuririmbe, reka dukomeze kuvuga ibyiza byawe. Abana b'u Rwanda nibo babiharaniye, kuko ibyo nabyo tuzabisigasira. Hora n'ubwiza nyabura. Ni akaririmbo mbese iyo ntekereje ibyiza bye bituma njya mu nganzo kandi nta Ese waririmba ya ndirimbo ivuga ngo nibyo? Uriya ni uza, ni Kamariza. Ni Kamariza. Ntabwo nyabimenya, reka gusaza no gusahurwa. Uriya mukecuru ni umuhanga cyane, ni umubyeyi mwiza, turamukunda cyane, turamwubaha. Umubyeyi mwiza. Ni icyitegererezo mu babyeyi, ni icyitegererezo, ni ukuri. Ni ukuri. Ni ukuri. Cecile. Nk'ubu hari indirimbo agiye gushyira hanze ivuga ngo ya korona. Korona ireke kutwogeraho uburimi. Rwose. Kandi yaratuzonze disi. Yaratuzonze. Yaratuzonze. Utubuze udupfukamunwa disi we do. Bivuga ngo ntawe ukitemberera ngarambura amaguru, ngo keretse upfutse umunwa byombi n'amazuru. Urumva korona ni ikibazo. Ni ikibazo azaniye Abanyarwanda no ku isi yose, reka. N'isi yose. Korona Reka mbabwire. Akagenda izabona. Nanjye ngira icyo mbwira rwose Kayirebwa Cecile. Reka muhindura n'intebe rwose kugira ngo nanjye mbwire Kayirebwa Cecile. Kayirebwa Cecile, umubyeyi w'u Rwanda, turagukunda cyane. Nanjye ndagukunda, njya ngukurikira indirimbo zawe. Niyo mpamvu aho ugeze bari kukuvuga ngomba kwicara nkumva ibyo bakuvuga, kuko nzi ko bakuvuga ibyiza. Niyo mpamvu naje nkicara aha ngaha nkareba aba basore n'inkumi ko bakuvuga. Yanyoye amata, ni ukuri. Ni imfura. Ni amata mu cyansi. Ni ukuri. Harakagira Imana. Uko bakuvuga mu rw'imisozi nshobora kugenda ntabaganirije ngo nanjye bansangize ku byiza bya Kayirebwa Cecile. Nabashimira cyane rero, mwakoze cyane. Nkundira ngira icyo mubwira. Ni ukuri rwose ndabikwemereye. Umubyeyi mwiza, umubyeyi wacu dukunda kandi twubaha, njye na mushiki wanjye ndetse n'uyu munyamakuru turamukunda cyane. Ariko by'umwihariko ndakubashye cyane mu cyubahiro cyawe, nubwo Abanyarwanda bajya banga icyubahiro n'icy'Uwiteka, ariko nguhaye icyubahiro nk'umwuzukuru wanjye cyangwa se umuhungu wawe. Yego. Gusa ndagushimiye cyane, ndi kumwe na mushiki wanjye uyu ndetse n'umunyamakuru. Yego. Aho uri hose Imana ijye iguha umugisha. Arakagira Imana mu rw'imisozi igihumbi Imana. N'amafaranga disi. Yambaye inkindi, ni ukuri. Gusa uzarama Imana izaguhe kurama. Izamuhaze ibyiza byo muri iki gihugu cyacu ndetse no hanze y'amahanga. Ni ukuri. Guma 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 guma. Reka amashimire cyane, mwakoze cyane. Yego, byimuhetse izajya igumya imuheka iteka ryose, bakagira Yego. Ni ukuri. Ni umurashi Mr. Obed. Never give up. Chat TV. Turabakunda. Respect for the ndabemera.